byukunda biragaragara ariko inyaka iranjyanye uhora ushaka ko mujya inyuma mo muri filime sidishoboreye make it simple urananiwe ntege byuka ntugushitura. Hey guys, my people, my brother, ndagusuje kandi nkwifurije kugubwa neza. Wihebeye tayo wacu Breeze, wihebeye kandi wakunze igitangaza mu bitangaza. Nibyagaciro kandi komeza udukurikirane. I promise ko nazabema kubagezaho amakuru azabagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Rezami, reka amakuru yacu tuyatangire mu gihugu cy'u Rwanda. Ayarere umusore w'umunyarwanda, amazina yitwa tayo wacu Breeze, yavutse mu mwaka w'1992, bisobanuye ko afite imyaka 30 y'amavuko. Tayo wacu Breeze yamamaye mu muziki w'u Rwanda nka Bruce Melody. Kuri uyu munsi ni umwe mu ba artiste bakomeje kwagura profile yabo haba hano mu Rwanda ndetse no ku ruhando mpuzamahanga. Mu myaka ibiri yatambutse, Bruce Melody yakoraga umuziki ubona ko akawumfaminze cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, yifuza gukonfirima abanyarwanda ndetse no gushinga ibirindiro cyangwa se umuziki we cyangwa ibihangano bye yakoraga bikaba byagira ikintu byubaka hano mu gihugu cy'u Rwanda, ku buryo buri muntu wese ku isi ukunda umuziki nyarwanda kandi ukurikirana umuziki nyarwanda yumva ko Bruce Melody ari umwe mu ba artiste bafite ubushobozi bwo kuba bahari aho bakura umuziki w'u Rwanda ndetse hari n'aho babugeza. Bruce Melody yarabikoze ubwo yasohoraga indirimbo yitwa Ikinya. Indirimbo iraturendinga ndetse aza no kuyikorera remix yayo twatoye twatsinze. Indirimbo iza kumukorera amateka, navuga ko ari imwe mu ndirimbo z'agaciro uyu mwaratiste ukomoka hano mu gihugu cy'u Rwanda yakoze. Bruce Melody umwaka w'2019 yaje kwandika indirimbo yitwa Katerina ndetse baranayirikodinga, indirimbo iza kujya hanze mu mwaka w'2020. Iyi ndirimbo kuri uyu munsi imaze igihe kingana n'umwaka ku rubuga rwa YouTube, imaze kurebwa n'abagera kuri 12,290,000. Imaze kurayikingo cyangwa se yakunzwe n'abagera ku 66,000 ku rubuga rwa YouTube. Ni ukuvuga ko indirimbo ntabwo wakirengagiza ko mu ndirimbo zose Bruce Melody afite kuva yatangira umuziki gukora umuziki nk'uwabigize umwuga mu mwaka w'2012, ntabwo wavuga ko indirimbo Katerina cyangwa se ntiwaba uri kure y'ukuri uvuze ko indirimbo yitwa Katerina ya Bruce Melody iri mu ndirimbo eshatu ze z'amateka mu ndirimbo uyu mwaratiste yakoze kuva yatangira gukora umuziki. Bruce Melody nubwo afite amakuru abagiye atandukanye, dore ko yakoranye indirimbo na Shiba, agakora indirimbo na Fik Famaker, agakora indirimbo na Eddy Kenzo, agakora indirimbo na Harmonize, agakora indirimbo na Calligraphy Jones, agakora indirimbo na Radio ndetse n'abandi ba artiste bakomeye cyane aba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange. Uyu mwa artiste indirimbo yakoze yitwa Katerina iri hejuru y'izindi ndirimbo zose yagiye akora, kuko niyo ndirimbo yonyine afite yakunzwe cyane ku buryo ari indirimbo yerekeza mu gihugu cy'Ububiligi akajya muri Norvège, akajya Paris, akajya Lille, yaririmba ukabona buri muntu wese witabirira live performance y'uyu mwaratiste ukomoka hano mu gihugu cy'u Rwanda ukabona ari enjoying indirimbo ku rwego ruri hejuru. Ni ukuvuga ko Katerina ni indirimbo y'amateka. Iyi ndirimbo yakozwe na producer MELODIE ndetse video yayo iza gukorwa na Julius Bimbizo, umwe mu bantu navuga ko ari diaspora promoters ba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse akaba ni direct yagiye akora indirimbo zigiye zitandukanye, yaba indirimbo Why Diamond Platinum yakoranye na The Ben, ariko ikaba yari indirimbo ya The Ben, n'ubundi Julius Bimbizo ni waje gukora video y'iyi ndirimbo, akaba ari nawe wakoze video y'indirimbo yitwa Katerina. MELODIE gukora indirimbo Katerina byatumye Bruce Melody ubwe ku giti cye yumva ko MELODIE ari we producer wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda, kandi ko kiyumize kuri buri aba artiste bose bakomoka hano mu gihugu cy'u Rwanda bakubwira ko MELODIE ari we mu producer ufite karite ukora indirimbo cyangwa se ukora beat y'indirimbo wayumva ukumva ko ibintu byamaze kugera ku rundi rwego. Kuri uyu munsi Bruce Melody ku isi ku munsi w'ejo ku isaha y'isaha n'izuzuye yari yamaze kumenyesha abakunzi be cyangwa se abamukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, yaba abamukurikirana kuri YouTube, Boomplay, Spotify, Instagram, Twitter, yari yamaze kubamenyesha ko agiye gushyira hanze indirimbo yise Akinyuma. Indirimbo yagaragaye mu social media influence umwe w'abakobwa bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, umunyamideli Mbabazi Shadia, yamamaye nka SHADBOO92, akaba ari we ugaragara mu mashusho y'iyi ndirimbo Bruce Melody yakoze yise Akinyuma.
iyi ndirimbo ku munsi weje ku isa isa yini yagombaga kuba yageze hanze ariko byaje gutungurana dore ko iyi ndirimbo mu gihe yari kuri YouTube yaje guhita isibwa hashize iminota igera nko ku 10 gusa Bruce Melody arongera agarura indirimbo kuri uyu munsi indirimbo imaze umunsi n'amasa atatu imaze kurebwa n'abagera ku 200,000 ku rubuga rwa YouTube navuga ko iyi ndirimbo ni hiti akabangana kwibira kuri uyu munsi nuko Bruce Melodie igiye asohoraga indirimbo Samoya mu gihe kingana n'umunsi n'amasaha abiri gusa iyi ndirimbo yitwa Samoya yari yamaze kurebwa n'abagera ku 145,000 ariko kuri uyu munsi indirimbo yitwa Akinyuma imaze umunsi n'amasaha abiri imaze kurebwa n'abagera ku 200,000 ni ukuvuga ngo muvu y'ugukundwa cyangwa se kurebwa irarusha indirimbo yitwa Samoya bisobanuye ngo niba kuri uyu munsi tuvuga ko Samoya ifite views 1,700,000 ntabwo najya kuri y'ukuri nkubwiye yuko iyi ndirimbo yitwa Akinyuma Bruce Melody yasohoye ku munsi w'ejo ku isaha y'isaha n'iminota 10 izagira views ziri hejuru ya 1,000,000 kuzamura ni indirimbo nziza ni indirimbo yo wumvishe beat yayo urugero ku munsi ejo nari ndahantu hari abantu barenga 300,000 bose bari muri sala imwe iyi ndirimbo barabanje bacuranga indirimbo imwe y'umuhanzi w'umunyarwanda indirimbo nari buze kuvuga kuri uyu munsi ayicuranze buri muntu wese wari uri muri iyo sala avuze induru avuga ati mugabanye ibyo bintu ariko Bruce Melody iyi ndirimbo yakoze bayishyizemo indirimbo yise Akinyuma ukumva buri muntu wese uhari ntacyo bimutwaye niyo wakongeza ugashyira kuri volume ya 500 ukabona ko buri muntu wese nta kibazo na kimwe afite ni indirimbo ifite beat indirimbo masterinze neza indirimbo yakozwe na Nasha ndetse na MELODIE ariko uruhare rwinshi rwagizwemo na MELODIE kuko iyo wumvishe indirimbo Akinyuma ukumva ni indirimbo Katerina uhita wumva uruhare MELODIE afite muri izi ndirimbo zombi cyangwa se wumvishe indirimbo yitwa Katerina ukumva ni ingiyi uhita wumva izina MELODIE navuga ko MELODIE yumvishe amagambo yose yari amaze iminsi avugwa bavuga ati MELODIE dore ko ngiye hari n'abantu batandukanye bagiye bambwira bati MELODIE kuko yakoreraga indirimbo Meddy na The Ben aho ntiyaba yaratumwe ngo aze kugambanira Bruce Melodie ajya ahora amukorera indirimbo mbi kuri uyu munsi ibyo byose MELODIE yaje kubihinyuza akorera Bruce Melodie indirimbo nziza yitwa Nyora indirimbo ira trendinga kuri uyu munsi imaze kurebwa n'abagera kuri 1,900,000 ku rubuga rwa YouTube kuri uyu munsi hasohotse indirimbo yitwa Akinyuma imasterinze neza ifite beat nziza ifite Saudi nziza ya by'umwihariko ni ikintu cyumvikana haririmbye umuhanzi wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda Bruce Melodie bizami ni indirimbo nziza kandi nanone ntabwo nakirengagiza gushimira bamwe muri ba diaspora promoters bari gufasha Bruce Melodie kuri uyu munsi gupromoting ibihangano bye hagiye hasohoka inkuru nyinshi bavuga ati Bruce Melodie afitanye ibibazo na ba diaspora promoters yaba Dekati Babarawu yaba Ruiz Sudi ndetse n'abandi bagiye batandukanye bakunda umuziki w'u Rwanda ndetse bafasha n'abahanzi nyarwanda kwamaza ibihangano byabo ku ruhando mpuzamahanga kuri uyu munsi cyangwa se ku munsi w'ejo nibwo uwitwa Ruiz Sudi yabihinyuje ubundi aposting indirimbo ndetse no mu kiganiro akora yise Ruiz Sudi Onei atumiramo abastari bagiye batandukanye bo mu ngeri zose yaba muri football mu muziki muri cinema ndetse no muri comedy iki kiganiro ni kimwe mu biganiro byiza kandi bikunzwe cyane n'abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bose batuye hari ku mugani wera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Budage mu Bufaransa muri Afurika ndetse n'andi hose ku isi muri iki kiganiro hose ku isi ni ikiganiro gikunzwe ubwo cyagiye gutangira uwitwa Ruiz Sudi yaje kubanza playinga indirimbo ya Bruce Melodie yitwa Akinyuma ndetse anavuga ukuntu ari indirimbo nziza avuga ukuntu yayishimiye ubonaga ko ari ibintu byiza cyane kumva umuntu nka Ruiz Sudi ari gushyigikira umuziki w'u Rwanda ubona ari ibintu byiza cyane kandi byo kwishimira niba aka kanya duhamya tukanemeza ko Bruce Melodie ari urumuri rw'umuziki w'u Rwanda why not nka promoters ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange ukurikirana umuziki nyarwanda kandi ukunda n'umuziki w'u Rwanda ubu promoter bwawe bushingiwe ku muziki w'u Rwanda ndetse n'ibikorwa byose bya hano mu gihugu cy'u Rwanda gahunda yawe visit Rwanda why not utashyigikira umu artiste nka Bruce Melodie kugira ngo n'abandi bahanzi bari kuzamuka bakore cyane bumva ko ejo hazaza haba ari heza kandi bazashyigikirwa kurinda ibageze ku byo bifuza rezami nagushimiye wesemo kudukurikira n'ibyo gaciro kandi komeza dukurikirana nyende Olivier Fernandez and subscribe kuri YouTube channel Bruce Melody Media kugira tujye dukomeza kubana Akinyuma out now rezami see you love you guys.